Kitabu ya Waefeso 6:10 6:10. turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Niho tugiye kugira ngo neza dushyiremo umutemeri kuri ibyo byose. Tutie mfuniko wa kuri cyumaye toshimangire iri jambo. Tukabisa tutie ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire inkota y'umwuka ariyo ijambo ry'Imana, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Amen. Amen. Data twese uri mu ijuru, Baba uri juu mbinguni, turagushimye, tunakushukuru, turaguhimbaje tunakuhimidi ku gice cyabanje wabanye natwe, wakoze, izina ryawe rihabwa icyubahiro. No muri kano kanya dusomye iri jambo, Uwiteka ko byose ibyo kurya byose watugeneye ni ibyacu, kandi tubyakira dushima. Iri jambo turakwinginga ngo naryo udukuremo ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Uze ubane natwe, uze wivugire, wibere ku murimo usanzwe ubigenza, maze nuvuga natwe Nyagasani wa Imana uduha amatwi y'umwuka tubashe kumva ibyo umwuka abwira amatorero, maze nugendera abandi natwe ntudusige. Tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tubasha kwicara. Amen. Unaweza uketi. Tugiye kubivuga akanya gato, tunataka kusema muda kidogo, ariko Biblia iti, lakini Biblia iti mutware intwaro zose z'Imana, shike silaha zote za Mungu. Urugamba vita utari urw'umuntu, sio ya mtu. Biblia iti ibisigaye inayobaki mukomerere mu mwami, mushike nguvu ndani. Ibisigaye inayobaki abatambaye inkweto muzambare, kuvaa viatu mbivaye. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana, zote. Tamufata Biblia, tamukamata Biblia, aho ngaho kuyo gitabaho. Ingia tugiye kwigana gake mu minota mike tube tubishoje tumalize na tukujendea. Cyangwa se niba uri kumva amadarubindi atakurira neza, Jede wayifate adufashe. Jede ufata Biblia niba uyifite, kama uko nayo. Uri tayari? Sawa, twagiye. Ndio tunaenda. Hera kuwa murongo wa mbere, anza kuri mstari wa kwanza. Ibisigaye mukomerere mu mwami. Baguhe Mike, ukupatie Mike. Ibisigaye mukomerere mu mwami, nayo baki mukwe nguvu ndani ya mfalme. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi.
11 mwambara intwaro zose z'Imana. mwambara intwaro zose z'Imana. Ibisigaye rero ubwo murangije training, ubwo murangije amahugurwa, ubwo murangije rero mwambara intwaro zose z'Imana. Y'umusirikare arangije ikosi, umva, shefu wabo araza akamukubita imyambaro, anamupatia mavazi, akambara. anavaa. Yamaze kwambara ipantaro, kisha vaa suruali, ayitacha bugufi, agashyira mu rukweta, anatiamo kiato, agafunga iki? anafunga nini? Inkweto. Kiato. Ntabwo ari bwambara ipantaro gusa, ngabure gushyiraho n'umukandara. Aramanza agafunga umukandara, yamara kuba kufashe neza, agashyira mu rukweta, agafunga bien, agafunga neza, akumva ko botine yanyeganyeza ko nta kibazo kirimo. Ingorane igibaho, abantu bajya basitazwa n'ubusa kutambara inkweto. Yewe yandebye ukabura sitaye, yewe yaba aramvuze akabara sitaye, yewe niki nukutagira inkweto, kutokuwa na viato. Nufanga mu mitovu, imitovu yikandagiramo utitaye, ugasimbuka, wakandagira imibamba ntoni ikavunagurika. Kubera iki? Wambaye inkweto. Bakuvuga ugatambuka, bakunegura ukagenda. Kubera iki? Wambaye inkweto. Ariko igituma usitazwa n'ubusa, baguhaye botine, kiramo bodaboda. Bodaboda umutovu urayitobora, miba inatobora. umutovu urayitobora. Ariko niba wambaye botine, lakini kivaa botine, kivaa buti, mubaze noze tamuriza yabaye umusirikare, botine urakandagira, ugatambuka, unapita aho bakuvuze kwenye mene kusengenya, kavati nta problem. unasema hakuna shida. Burya uyu Chantal si mubi, ahubwo Satani niwe mubi, ariko Chantal ni mwene data. Chantal ni ndugu. Amen. Amen. Ibisigaye mutwara intwaro zose z'Imana. Komeza hepfo, endelea chini. Kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mubashe guhagarara, kusudi muweze kusimama, amagambo, maneno, kunegurana, kusengenyana, ishari, wivu, n'uburiganya bwa Satani, ni ujanja wa Ibilisi. Komeza hepfo, endelea chini. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, abo wale n'abategeka isi y'umwijima. Abo bose bakorera batwaye ibyo byose, bagira ngo baduconganishe, bakwereka ko dusaba ari mubi, bakwereka ko dusaba atari mwiza. Ni uburiganya bwa Satani. Amen. Ni uburiganya bwa Satani. Ariko wamaze kumenya amarembo y'umwanzi, umenya nuko uramurwanya. Unajua na gizi utamgombanisha. Komeza hepfo, endelea chini. N'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Murangije byose, mukimaliza yote, kuko mwabonye intwaro zose, mubashe guhagarara mudatsinzwe. Hera aho ngaho rero tuye kugera aho tugeze. Afika mahali tunataka. Ngaho soma. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri. Muhagarare mushikamye, ame hodari, mukenyeye ukuri. Ukuri. We kuza uvuga iby'amagambo wumvise, ukisema bya maneno ulisikia. Uvuga ukuri, huwa unasema ukweli. Ubwire mwene so ukuri kuko kuri mu mutima wawe.
atari inkuru kama sio narumvise sio desturi wa habari yewe nisikia runaka arambwiye ngo waraneguye yewe unisegenya wabo bara kwako bariniambia ubifitiye ukuri wiko na hakika ubifitiye impamo wewe uko na uhakika ikiza rero nabwiye ngo niwaambia nimunyemerere mkinikubali umva training yacu yagenda neza mazoezi yetu itaenda vizuri niba uzi ko baje kubwira ngo umukara kuvuze walikuja kwa Kabagema kaza kuvuga ati Kabagema anakuja kwa warubizi unajua warubizi sanzu buhora yarambwiye ngo uri mubi alisema huko ngumva ngo uri umugome no kuva no kuri gihembe ubwo bimbwiye rero juna aliniambia ngwino tugende kuja twende uyu mufrere yambwiye ngo uyu nduga niambia waravuze ngo mba nabi ulisema na no kuva no kuri gihembe none ibi bintu unabijua je wabivuze wabikuye sema wabitoa wapi niba dushaka gukira kama tunataka kupona tukaba dushaka gukira tukaba dushaka gukizwa neza dutwara intwaro zose z'Imana dutangiye twambaye ukuri ukweli niba nta kurugira ukaba uri umunyabinyoma ubunza amagambo y'ibinyoma yo guteranya nta gihe ufite hauna wakati neza endelea mufite gukiranuka na muko na haki ukabuzi kukiranuka ukabuzi ko mu byo uvuga ukiranuka mu byo ukora urakiranuka haki amen amen gukiranuka bikamabwire aje nikwambie ntabwo aho kwihanga akoresha intwaro yo kwihangana ntabwo akoresha amasengesho wewe utumikisha maombi niba hakenewe intwaro yo kwihangana kama kunataka silaha ya kusubiri ntabwo arakora amasengesho au utafanya maombi buri ntwari ikora mu mwanya wayo kila silaha inatumika ndani ya nafasi yake dufite gukiranuka na unakuwa na haki maneno nasema unakuwa haki muri bene so ndani ya wandugu unakuwa haki ukaba umwizerwa muri bene data buri wese akayavuga ati uramufrere pe data kabisa namubeshera ikindi ninaanza kutanganya vyengine abanyarwanda bajya bavuga ngo nanamushokera namushokera rwose ndugu kubera iki arakiranuka anakuwa haki akome kubyumva neza lakini unasikia vizuri umva mureke training yacu bye tuyikore neza muache mazoezi yetu tuyifanye vizuri niba turi kuvuga ngo turi kujya mu ijuru kama tunasema tuko tunaenda mbingu ijuru turi kujyamo mumenye ngo ntimutinye mujue musiogope ntimutinye musiogope komeza hepfo endelea chini mukwezi iki inkweto va viato turabisubika tuzakomeza ubutaha tutabiachilia tuendelea siku zingine si vile biko kwa kuwa masaa zinaenda tena kazi ziko ni nyingi masaa zinaenda ndani ya vile vingine lakini tunataka kukata kidogo kanzega gato binayo baki kiva arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza wambara inkweto ufunge neza amen amen tukwese inkweto tukivaa viato noneho nuugenda ukiyetembea ko uri safe ujue kama wewe kabisa uko na security umva niba kuvuga wambaye inkweto ntacyo bizagutwara niba kunegura wambaye inkweto ntacyo bizagutwara niba kubeshyera wambaye inkweto uzakomeza urugendo ntabwo uzava mu idini ryacu ngo nuko bakuvuze ntabwo uzava mu idini ryacu ngo nuko bakuneguye ahubwo uzakomeza urugendo amen amen ingorane ukuva ngo bamvuze ahubwo ukavuga ngo nandetse mpise mbivamo na tena mimi ninabitoka ndani imyende
abazabivamo watakabitoka n'ubundi ndani bigeze babamo ni wale wenyewe ntabwo bari barimo hawakuwa ndani. niba waraje Kama ulikuja hari ibyo ukurikiye na kuna kitu unafuata, uzagenda utaenda. Kundana, wandugu wanapenda, bajya banasurana, wanatembeana, bagahana n'imfashanyo, wanapatana, nutazibona uzagenda. Kama upate ile kukusaidia utaenda. Niba tagusura uzagenda. Kama atakutembelea utaenda. Ariko niba wambaye inkweto, niba tagusura uzabasure. Niba tayiza kukureba uzageyo wowe. Utsindisha ikibi ikiza. Ushindishe kibaya. Amen. Amen. Imana idushaka. Kile ndicho Mungu anataka. Juu Mungu ikishaka ngo tuba abakristo bahagaze neza, bahagaze mu kuri, batanyizwa n'umuyaga. Umuyaga nuhuha ikapeperusha, uzagarukira, utarudilia wapi? Oya, byumve neza, sikiliza vizuri. Yufashe ifu, ukamata samaki, ifu ukamata bunga, ukayigira gutya, unaitupia juu, nta na kimwe watoragura. Hawezi lokota taki Mungu, ariko yishyire mu mazi, lakini itie ndani ya maji, ubukoroge bien, wa mutima witu ugira gutyo, unafanya hivi, udabuza mu isafuriya, unakamata, kubera iki? Jua nini? Ile bunga yari gutunguka na peperuka ilikuwa moja, yabaye imwe, kuko yabaye imwe, noneho ntabwo ikiri gutumuka, ikiri gutumurwa n'imiyaga n'amagambo no kunegurana n'ishyari. Ibyo byose Imana yafashe bose bahuriza hamwe ibagira ikintu kimwe. Uzabona mwene so uboneka ari wowe, nubona mwene so umuboneka atari mubi, ahubwo Satani ari we mubi. Amen. Amen. Imana yacu abwe icyubahiro, zina rya Yesu Kristo. Reka ducumbikira aha ngaha, tuzabikomeza ubutaha. Imana ibahe umugisha.